Uyu munsi rero mu gace kacu keza katumwigireho iki, uyu ni umunsi wo kwa gatanu. Tugiye kwigira ku mugabo w'igitangaza cyane w'umunyabigwi. Uyu mugabo akaba yarakoze ikoranabuhanga rigendanye n'imashini za automatique cyangwa se dukunze kwita amarobo. Uyu mugabo bamwita George Devor, yari umu engineer, yize electrical engineering cyangwa se abigendanye n'amashanyarazi mu rurimi rw'ikinyarwanda. Uyu mugabo akaba yaravutse mu 1912 avukira Louisville, akaba yarakoraga nyine muri iyo domain ijyanye n'amashanyarazi. Uyu mugabo George Devon yagaragaye cyane cyangwa ibikorwa byamugize uw'igitangaza nuko yagerageje gukora imashini za automatique arizo twita amarobo. Nubwo bitari byoroshye, ariko uyu mugabo yagerageje guhangana n'imbogamizi nyinshi yagiye ahura nazo zitandukanye, hanyuma agerageza kuba yakora igikoresho mu uyu munsi twifashisha mu buzima bwa buri munsi. Mu mwaka w'1954 uyu mugabo George Devon yamuritse robo nshya ariyo bakoresha yitwa Uniminat, yari igamije gukora imirimo isubiramo mu bikorwa. Mu rugendo rwe yagiye ahura n'imbogamizi zitandukanye, harimo nk'ikoranabuhanga ritari rihagije. Mu gihe Devon yakoraga, tekinoloji yasabwaga kugira ngo ibi bikorwa bishyirwe mu bikorwa na terambere ryari rihagije ku buryo byabimufashamo nko kubara imbaraga cyangwa se kuba yakegeranya ibikoresho bigiye bitandukanye azifashisha. Ku rundi ruhande, George Devon yagiye ahura n'imbogamizi zo kubura isoko, kuko abantu benshi bumvaga ko bagiye kujya batakaza akazi kubera ko ikoreshwa ry'iri mashini ari ryo twita automatique, imashini zo automatique rizwi nka robo. Nubwo George Devon yagiye ahura n'izi mbogamizi, ntabwo yigeze ahagarika kugera ku ntego ze, kandi nanone abantu bagiye bamenyera imikorere ndetse n'imikoreshereze y'izi robo, ndetse n'abakozi babifata nk'ibintu bisanzwe kandi by'ingirakamaro kuri bo. Kuri uyu munsi wa none, imikoreshereze y'izi robo cyangwa se tekinoloji y'imashini ziri automatique ifatwa nk'ikintu gikomeye cyane, nk'uko natwe mu Rwanda hari igihe twigeze gusurwa nitwa Sofia, twagiye tubona akamaro kazo harimo nko kwihutisha akazi. Bityo rero akazi kagafataga igihe kinini kagafata iminsi mikeya cyangwa igihe gitoya. Ibi bikorohereza imikorere ndetse n'imikoranire y'izi mashini ndetse n'abakozi. Nubwo bitaba byoroshye, ariko ugomba guharanira kugera ku ntego zawe uko byamera kose, kuko icyo utekereza mu mutwe wawe nugishyira mu bikorwa uzaba udasanzwe mu gihe runaka. Ngayo nguko rero iyo niyo tumwigireho uno munsi, cyangwa se amagambo nawe ashaka kumva, wamara kuyumva ukumva yuko nawe hari icyo yakumarira, cyangwa se imbaraga aba yaratakaje n'umuntu kugira ngo agere ku kintu runaka, nawe ukumva yuko hari icyo wakora, niyo waba ufite mu gitekerezo cyangwa se ufite mu bitekerezo, ariko ukumva yuko bishoboka. Tinyuka, birashoboka kandi nawe wabishobora, nta mpamvu yo kuba yewe abantu muri domaine nanjye nkunda mbamo y'ikoranabuhanga. Urumva ko yazanye ikintu kidasanzwe, n'iterambere rye yakoze ry'amarobo rino guhuza n'irigezweho ry'ubungubu ryitwa AI cyangwa artificial intelligence, aho ushobora gukora ibikoresho by'ikoranabuhanga bishobora kudufasha mu mirimo yacu itandukanye. Mu bihe biza hari ibintu byose bizaba byoroshye biturutse kuri aba bahanga nka George Devon ndetse n'abandi benshi cyane. Hari abantu benshi bumva ibingibi bagakuka imitima, cyangwa se bakumva ko ibintu byabacikiyeho. Abenshi barabizi hazo computer, baravuze ngo mbega abantu bagiye gusimburwa na computer, nyamara murabizi ko yagiye tworohereza akazi. Abantu bakoraga ibintu bigendanye n'ikoranabuhanga mu nka mbere ya 90 byibura, barabizi ukuntu byagiye bibagora. Abantu benshi hakiza amashanyarazi baravuze noneho karabaye. Abantu benshi haza imodoka, abenshi baravuze ngo karabaye, noneho bagiye kudutwarira imirimo.
abenshi hari ibigenda biza bigiye bitandukanye, ariko muzi ko ikoranabuhanga rigenda ryoroshya ibintu. Ahubwo wowe icyo wagakwiye kwibaza, urabana nayo gute? Urabana n'ikoranabuhanga gute? Ese muri pasibuka ko tweze gusurwa n'umuvandimwe hano bita Baneti 2050. Uribuka amagambo yatubwiye ati tekereza ufasha umuntu nk'ubu ngubu muri Kigali wari utunzwe n'ubuhigi, akaba ari nk'ahantu yagiye wenda nko muri 70, wenda yari afite nk'imyaka, ari umusore, noneho hakaba ari ahantu yagiye agafungiranwa, akisanga muri Kigali meze gutya, yasanga yaramusize, yabona ariko ari kureba ya virtual reality ubwo ubuzima bw'uburemano bwo muri filime. Nawe urumva umuntu wari uza ahantu akajya akabona amazu arazamutse hari ahantu h'ishyamba, yabona ari ibintu bidasanzwe. Ahubwo icyo wakwibaza ni gute uri bubane n'iryo koranabuhanga. Tweke n'ikiganiro Nezerwa, ariko rero turabizi yuko tuba dushaka ko munezerwa. Ni nabyo gituma hari igice cya social media abantu benshi kubera ibintu byo kubitinya ntibanabisobanukirwe. Ubu ushobora gusanga umuntu atazi akamaro wenda ku rubuga runaka asura, icyo rwagenewe, ese yarubyaza umusaruro ate? MC Montana ndagarutse, nzanye noneho isabune bita Yera Soap Multipurpose. Murakabona kano gasabune keza cyane gakorwa na Home Golden White. Kano gasabune rero kadufasha mu koza ibintu harimo ibyombo, gukoropa ku makaro. Iyi sabune ushyira ku makaro, umwanda wose uriho ikaro rigahita ryongera rigasa uko ryasaga ukirishyiramo. Ni ukuvuga ngo rero iyi sabune si ibyo gusa idufasha no kuri ba bantu muba mushaka kugenda mu modoka zikeye, ugasanga nk'umuntu ari mu modoka isa nabi kubera kogesha amasabune adakuraho umwanda. Ino Yera Soap rero Multipurpose idufasha koza imodoka se cyangwa gukoropa, tukoza ibyombo bigacya neza ku buryo unabiriraho byibuze. Niyo hari nk'ukuntu wenda ku isahane haba hariho n'ibiryo biki, ariko iyo sahane bitewe n'ukuntu yogeje ukumva byibuze ibyo ako kantu gatumye uhita uhaga. Ni ukuvuga ngo rero ba bakozi bo mu rugo badufasha koza ibyombo, mugomba kubagurira ino sabune bita Yera Soap Multipurpose, bakadufasha koza ibyombo byacu neza, ntitwirirwe dutonganya abakozi ngo bogeje ibyombo nabi, kandi byatewe no kogesha amasabune aba atakuraho umwanda ku byombo. Ni ukuvuga ngo rero iyi sabune iyo wayishyize ku cyombo se cyangwa ku modoka, hahandi uba urangije guhanaguraho ugashyiraho amazi, ihita ishira ku modoka cyangwa ku byombo neza, isabune igacya, ibyombo ukabiriraho utumva impumuro y'isabune. Ni ukuvuga ngo rero ino sabune ugomba kugira ngo uyibone, kuko ikorwa na Home Golden White, ugomba guhamagara ziriya nimero uri kubona kuri screen yawe, warangiza bakakugezaho ino sabune, cyangwa se ukadusanga ku ruganda ku Kamonyi ku Masuka, ukaza ukitwarira ino sabune yoza ibyombo neza, woza imodoka, ukorope, ubundi ube ahantu hakeye, urire ku bintu bikeye, ugende mu modoka isa neza.